kanongera ngo usuze kandi nkwifuriza ibihe byiza gubwa neza wowe ahuri mu bice bitandukanye by'igihugu nawe dukurikira ukoresheje imbuga nkoranyambaga cyangwa se kwikoranabuhanga ushobora kudukurikira ndetse nawe udahwema gukurikira ikiganiro Sunday Night mu buzima bwa buri munsi n'ibiganiro bya Isango Star ni mu rwego rwo kugira ngo dukomeze guteza impano imbere ndetse no kugira ngo abakora ibyo mukunda haba muri filme baba bahanzi baririmba abo bose mumenye ubuzima baba babayemo ndetse tubashe kubagezaho byinshi baba bategurira muri rusange kumwe n'abantu kuri kamera murasa neza kuko umusa neza thank you kabisa muri iminsi ufite amafaranga ukuntu ubwo nibyo ariko kubivuga udatsindaje ubwo nibyo nanjye nyine nashyize akadomo ninde turi kumwe hari abantu benshi bakuzi nka mama Sava ariko hari n'amazina yawe yanditse mu byango nitwa munyana analyse munyana analyse kuri social media nkoresha analyse nido ukivuga social media ubundi watangiye gukoresha social media ryari ni bibi bitandukanye nayikoresheje WhatsApp nchuwa kwa nawe igihe 2014 cyangwa 13 simbyibuka Instagram nayo igihe 2017 ariko wabikoresheje ugeze muri filime mbere nago hari ubizi nge ntinda kumenya ibintu nese nk'ubu ngubu nka Snapchat sinkoresha Twitter ni gake cyane nyine ntago izindi nzikoresha cyane iyo nkoresha cyane ni Instagram na WhatsApp ahubwo ugarutse ku kintu kitwa Twitter abahanzi abakinnyi ba filime mu Rwanda kuki badakunda gukoresha Twitter ni ukubera iki ni iyi mpamvu ntago nzi impamvu y'abandi ariko nawe urabizi nanjye navuze ko ntazi impamvu y'abandi ariko impamvu yanjye sinzi impamvu nanjye ntabikunda kandi kuri ayicu batwe ayicu ni ehana ai jumpa ndi imbere cyane ariko Twitter ntago inkurura kwa na zirazindi ngo za Snapchat ibintu nk'ibyo nyene si ibintu byanjye umeze te wa mugabo ameze neza cyane ndashima Imana na amahoro niyo masa ubundi we biragoye n'ubwa mbere tugiye gukorana ikiganiro none ukigire se yowe umusege ari uko uvuga ibintu bisekeje gusa aya iyo ndi serious ahubwo nago ndi serious musaba isiriya nita turi kumwe kugira ngo hari abakumenyereye mu mazina ukina witwa muri filime ariko hari n'amazina yawe ku giti cyawe oka amazina nyakuri nitwa Gasasira Jean Pierre aka eye ndyama nzindutse kuva muri Fine Media TV muri filime yitwa Rusara ubwo ni uri gutwika niyo birakaza ahubwo birashushe ariko hari amatsiko nagize nkikubona hari filime nkuzimo mbere ukuntu hari filime wakinanye bamwita ngukira harimo na barwaje kare uyu nguyu usigaye yitwa bamenye yitwa Kigali si Kigoma ni yahubwo niyo ngiyo iyo niyo story nanditse bwa mbere ni wowe wari wayanditse ni njye wari wayanditse yitwa Kigali si Kigoma Yo filime mwahereyeho? Oya ntabwo ariyo nahereyeho. Ariyo nahereyeho bwa mbere twakinaga turi abacengezi turi nyeshyamba yitwaga Ntaza Rutiwani. Yanditswe n'uwitwa Mbonimana Silas. Ya kabiri nagaragayemo ni Zirara Zishya. Ari nayo namaze kubona ko ngomba kubigira umwuga. Yanditswe n'umupapa witwa Abyarimana Sharire. Ari nawe watugize ubu turi ngubu turanamushimira Imana imumugisha. Ariko reka uyu munsi wa none filime wowe uzizi zicuruzwa ku masede none ubu ngubu uzizi muzicuruza kuri YouTube maze gukira mu ngeri z'ubukene ubu ni bwo turimo gushaka cyane kugira ngo tuve muri cya cyiciro ubona ari imbere n'ubu ngubu aho birimo inyungu cyangwa se aho byarimo inyungu ni hehe bo urumva mbere twari dufite isoko rero kare ariko turimo gukora ku isi yose ari aba diaspora abanyarwanda bari hanze cyangwa abarundi abakunzi bacu badukurikira bari muri Amerika muri Aziya n'ahandi
baradukurikira ariko mbere babonaga DVD yacu ariko bahitagiye indege ubu urumva ko ari bwo byoroshye kurushaho kuko turi muri digital Mama Sava uri umwe mu bategarugori cyangwa se mu bari mbariko mbivuga uyu munsi wa none muri filime urimo muri iki gisata urimo ubarizwamo mu kinyarwanda cy'uyu munsi ko urubyiruko rubivuga ngo ni ugutwika hari uburyo ugaragaramo hari izina ufitemo ariko ugasanga hari abantu batangiye mbere yawe batakiri muri iyi industry badafite izina nk'iryo ufite biterwa na content biterwa na acting iri ku rwego rwo hejuru I don't know wo mara matsiko ubona wowe ukuntu ibyo ukora hari izina ufitemo kandi hari abatangiye mbere badafite izina nk'iryo ufite kuki wowe uyu munsi kuki ari Mama Sava ikintu cyambere buriya ntekereza ko ari umugisha w'Imana hari niko nabivuga ikindi no kuba wenda ahantu ninjiriye harahise hatuma nyine hari izina ngira kuko ntago ntekereza ko abantu batamamaye ku rwego rwanjye ariko batazi gukina no bazi gukina babikora babikunze bashyiramo efo ariko niyo mpamvu navuze ngo bishobora kuba ari umugisha w'Imana wenda Imana ikaba yaravuze ati kare akayira ni kuzariramo niko nabitekereza niho uzahahira ya ariko hakaba harimo nanone nicyo nari mvuze cyo kuba ari ahantu umuntu aba yarinjiriye buriya umu Amerika ntange urugero ku ngabo z'igihugu umusirikare watangiriye hasi babita bakiharya private babandi babanza hasi private yagakurikira okay ahubwo natekerezaga ko ari caporal hari private umuntu umusirikare uri private ntago aze kimwe na wa wundi basanga mu ishuri akamubwira bati ngwino ujye mu ngabo z'igihugu akahitama nk'amapeta abiri ntago nyembi sobanukirwa cyane biri ya akahita ba nka ofisiye kuri ofisiye atarabivunikiye nibyo ushaka kuvuga ntagaraga buriya batarabivunikiye nawe igihe yafashe yiga aba yaravunitse ahubwo ukuntu twaje icyo ndi kuvugaho cyane ni ukuntu twaje abantu binjirira mu miryango itandukanye amahirwe nagize yo kwinjira nkahita ninjira muri Sava kuko ntekereza ko ariyo yatumye nyine ngira izina mfite ubu ngubu ya ariko na wa wundi ntago navuga ko atazi gukina navuga ko ashobora kuba yaratangiye nka caporale cyangwa private akaba azagera ku rwego rwa azazamuka ya turimo turaganira na bamwe mu bakinnyi ba filime abakteri n'abatrice uyu munsi bafite izina runaka ariko ntabwo turagera kuri ku ngingo nyamukuru yatumye bicara ahangaha ndaza kubibabwira mwebwe ntimuze gukuraho ni ku Isango Star ugize gutya ugeze muri filime ndashaka umntangirire uburyo winjiye muri filime byaje bitubundi bino bintu byaje bite ya iyo n'umuntu ndakwivuga kenshi abanyamakuru bakunda kubibaza nabo kabu abafite iyi ya nago kabu ariko nza muri filime bwa mbere ni message nabonye kuri telefone baravuga umuntu ushaka kugaragara muri filime bwa mbere nacyo giye nta kazi nari mfite ndavuga reka njye kugerageza amahirwe ya uko nabyutse njye kugerageza amahirwe bimpindurira ubuzima mbundi ubu ngubu ntago naciye muri casting ko ntago nta muntu wampamagaye wundi njye nabonye message kuri WhatsApp ko bakeneye abakinnyi babafigira njyamo muri Sebuli koko ngize amahirwe nsanga hari script hari y'umuntu utari muri team isanzwe ikina deni wa script ndayikina nkina neza bahita bampa role mba umugore wa muyobozi muri Sebuli koko nuko natangiye sinema urazamutse amahirwe koko n'ukuri na amahirwe nagize n'umugisha namwe ntimwihebe imwe uzabyuka kugweho nawe ihebe butarira uwo muganira
Ingingo nyamukuru tugiye kuganiraho ni uruhare rw'umukinnyi cyangwa se uruhare rw'abactrice n'abacteur muri filme mu kurwanya inda ziterwa abangavu, by'umwihariko ubwo turi kureba Mama Savura ahagarara igice cy'abagore. Uramfasha uze guhagararira icyiciro cy'abasore bo ntabwo baterwa inda n'abapapa, barazitera, ariko muri rusange turi kureba urubyiruko uyu munsi wa none, uburyo ruri kwitwara, uburyo ruri bari gushaka ibintu byoroshye, bari gushaka ubuzima bworoshye, rimwe na rimwe banisanga mu biyobyabwenge n'iki. Ariko namwe hari uruhare mukwiriye gutanga nk'abakinnyi ba filime. Hari abantu bavuga ati mwebwe muba muri gukora yanyu ibyo ntibabibariyo, nibyo? Okay, murakoze. Twebwe ntabwo tuba turimo gukora amafaranga gusa, tuba turimo no gukorera indangagaciro cyangwa kugaragaza indangagaciro zacu nk'umuhanzi nyarwanda, cyane cyane umukinnyi wa filime cyangwa se w'ikinamico. Bo twebwe tujya tugira n'amakampeni yo kujya mu ntara, mu turere, yo gukangurira abantu urubyiruko cyane cyane gukura amaboko mu mufuka, kubaho kwirinda inda zitateganyijwe. Turabikora cyane. Nuko rero no mu masinema dukora, burya gukora sinema idafite inyigisho na none ntacyo waba ukoze. Bo turareba topic tukavuga tuti topic ni ireka tuyiharira umwana w'umukobwa wenda uhohoterwa agaterwa inda itateganyijwe bitewe n'imibereho ye arimo. Ikindi wari uvuze ngo ngende ndajya ku ruhande rw'abasore batera izo nda. Abasore batera izo nda ahanini ubusanga ntacyo bakora, ugasanga umwanya munini arimo gukunda kwiryohereza nk'uko wabivugaga, akumva ko nimba abonye udufaranga wenda ageze gutya akabona chance akabona icyo kiraka akabona udufaranga muri kwa kuryoshya, harimo kuba atajya mu kabari wenda n'urugero ku muntu ufata ku gatama ngo akanywe wenyine cyangwa ibyinire yitahira, akumva ko kuryoshya biri bugendane no ko yashukisha twa dufaranga duke afite umwana w'umukobwa. Ari naho wenda nareba ku ngeri zose umwana w'umukobwa nawe yakagombye kuba maso kareba si n'umuntu urimo kunshukisha amafaranga cyangwa kareba arimo kunshukisha amafaranga ariko ejo ntazayama, ese na ntera yanda cyangwa se akantera indwara n'urugero, kuko mubonano mpuzabitsina havamo ibintu byinshi kandi bibi. Wowe nturebe kure, burya kutareba kure nicyo kibi, kutareba ingorane z'ibyo ugiye gukora nicyo kibazo cya mbere kibanza. Noneho ikibazo nyamukuru kazakibona wamaze kugira gute wamaze guhura n'ibyo bibazo. Ni muri urwo rwego rero twebwe twabashije kuvuga ngo duhange umurimo, dukine sinema kandi dutunge. Mperutse kuganira n'umupapa ufite kenkayori hano kenkayori yitwa Good Service, yitwa Simon, yambwiye uburyo yatangiye, numva ari ibintu bidashoboka ariko numva nanjye uko yihirinze, nanjye niko nihirinze kugira ngo ngere kuri uru rwego ku buryo narugeraho. Burya ikintu cya mbere ku rubyiruko nabwira, ubundi mbere ya byose mu gihe cyumva kuri umusore ugitahe iwanyu, ubanza utekereze n'intara wa mukobwa ndakonje iwacu kwa mama na papa, kandi ko bahaha ibiri buhaze umubare wabo dufite, nibanzanira umwana cyangwa wa mukobwa naza akajyaho ngo bakababiri biyongere mu muryango, nzakuraho ibyo kumutunga. Icyo gihe umaze gutekereza icyo kintu ugatekereza n'amabusi iriho nzanga kuko rebu nayo cyane maremare, urumva? Aho ngaho uba amaze gutekereza ibyo bintu, ukamaze gutekereza ubuzima bwawe urimo, ubw'uwo mwana uzabyara, ubw'uwo mukobwa ugiye gutesha amahirwe, wenda nimba afite ubuzima ubushobozi bwo kwiga nawe ubwo bimutesheje, hanyuma sasa ugakurikiza ikindi nyamukuru. Ribu ikanuye nk'ano matara ya ninjoro ku muhanda, pese y'inkubeshye ikanuye kurusha kamera, ntabwo umenya ngo ibi bintu biturutse ubikorera mu nzu wihishe, ariko mu minsi mike ugashiduka wambaye yarija ugasanga ni ikibazo gikomeye cyane. Wabaye nawe urubyiruko uyu munsi, nubwo uri umupapa ukaba uri umuntu uyu munsi uri kugira inama, ariko nawe haraho wigeze icyo gice wakigezemo, fatira urubyiruko rw'uyu munsi n'urwahambere hahandi wari uri nabo ubona uyu munsi. Abo mbona uno munsi abenshi ntabwo bashaka gukora, ntabwo bashaka gukora,
bakumva ko umurimo wose utakugeza bundi hari ikintu twavugaga mbere ngo akazi kabikagohesha keza bo rero ntago babyumva abayumva ari wa muntu ugomba ko gutangira hejuru akagendera mu modoka runaka atarayiruhiye akagendera kuki ni ukuvuga ngo rero urubyiruko twebwe uwo mwanya ntabwo twagombaga kubona cyane cyane wenda sebye ko shobora kuba narakuze ndi mpfu byumvaga nti ibyo byose nta nindamuka ngiye muri ibi ndaba ngiye mu buyobe ndi ngomba gushaka ikintu kizambesha uko byagenda kose twebwe rero dutandukanye n'abiki gihe uwe iki gihe yatajya mu biyobyabwenge aba yibereye mu bintu by'amastire kugira ngo abakobwa bamurebe aba yibereye mu bintu kuri Facebook arimo kureba umukobwa mwiza wadutse abarimo kureba buri kimwe kandi ugasanga amamega yaguze yamushirana agatangira kwikopesha kandi deni rya MTN ubwo iyo byagenze gutyo nta mega afite nta atari bujye kuri Facebook cyangwa kuri wenda kuri YouTube icyo gihe nibwo atangira kwitekerezaho niko mbibona njyewe kuko abenshi baba bashaka gutwikira kuri social media cyangwa se n'ahandi hose ibyo byose rero nta faranga afite ubwo nibwo atangira gutekereza nibwo akenge kaza ko gutekereza uburyo ndibura ese ndararira ikejo nzarya iki bintu nk'ibyo njyewe niko mbibona abahungu mwe mwakoze abasore mwe mwakoze amaboko akava mu mufuka mama Sava ikibazo cy'inda ziterwa abangavu uyu munsi wa none bira ntabwo navuga ngo biri kugabanuka ni buri munsi wumva izo kesi ni kesho uhura n'abana bahetsa abandi ibi bintu biri guterwa n'iki hanini biri guterwa n'uburere buke abana bari guhabwa ruhande rumwe blaming ababyeyi batagiye ku mwanya abana urundi ruhande ni urw'abagabo batakigira umuco buriya ya kera reka mbakomeretse reka mbakomeretse buriya ni nkora aho bababara nibwo bashobora kwiyumva bakaba bakira kera umugabo yacaga inyuma umugore akajya ku mugore mugenzi we mugenzi w'umugore we akaba yavanga akajya gushinga icumu mu rundi rugo ku mugore ariko abubu ava mu rugo akajya gushaka umukobwa wa runaka ntanagiye gushaka umugore wa runaka akajya gushaka umwana w'umukobwa wa runaka nawe utaragera igihe cyo kuba yanaganira n'umuntu ukuze akamurusha ubwo bwenge akamutesha umutwe akamushukisha ibyo afite umwana akisanga yamaze kuryamana nawe akamutera inda uruhande rw'ababyeyi nari mvuze ya turi kubaho ubuzima bukomeye turastrugglinga kugira ngo tubeho ntago byoroshye ko umubyeyi abonera umwanya uhagije abana ariko nanone tugomba kushaka ufite umwana w'umukobwa ntago uzi ngo ajya ku ishuri isanga atasangaye ntago uzi ngo iyo atari mu rugo abari ubyuka mu gitondo ugenda ugatana nijoro ukaza ugasanga aho ngaho ntumubajije igihinduka mu mubiri we ntumubajije nyine impinduka agenda ahura nazo abantu agenda ahura nabo kuko bahura na challenges zitandukanye ariko bakabura abo babiganiriza so harimo uruhare rw'ababyeyi kutegera abana babo hakabaho uruhare rw'abo bagabo ariko nidufatanya nk'abanyarwanda cyambere birashoboka ko twarwanya icyo kintu kandi bigakunda waba uri umugabo muzima wakumva irari rikunaniye ukajya nibura mu bantu bakuru yindi ntuza ntari mvuzeho niyo abana b'abakobwa bari gushaka amafaranga kandi bakashaka mu buryo bubi nta kazi ugira ariko urashaka iPhone 30 ngo Pro Max nta kazi ugira urashaka ipantaro igura 30,000 ahubwo ntukeneye kugenda kuri moto ufite ibihe bitekerezo rimwe na rimwe abana b'abakobwa natwe namwe muratenguhana umubyeyi ubushobozi afite nubwo kukugaburira kukwishyurira ishuri no kwishyura inzu mubamo ntabwo afite ubushobozi bwo kugukodeshereza imodoka izajya wari gutwara ariko irari ry'ibintu mufite ririmo riratuma rwose mugera habi kandi ikibabaje uwo mugabo azagutera inda ahita yigendera asanga umugore we nabo bazi kwiruka kumurega uzamufatisha bikugoye
ikindi no kumurega ngingo umurega ari ku buzima bwawe bwamaze umurega ufite abana umurega ufite umwana cyangwa umaze kumubyarira nka kabiri cyangwa gatatu nta rimwe na rimwe abana babakobwa namwe murimo murakabya mwagakwiye kwiyubaha icyo ni cyambere ukamenya ko uru Rwanda rwejo uri umutegarugari uru Rwanda rwejo umwana w'umukobwa akwiye kwiyubaha nawe mugabo akwiye kwiyubaha ukavuga uti ndi umubyeyi ese nzambarira ubusa umwana w'umukobwa w'imyaka 10 n'ingenzi afite imyaka 50 barabikora ariko barabikora afite imyaka 50 yambarira ubusa umwana w'umukobwa w'imyaka 17 kandi no murugo afite undu fite kandi imyaka 17 ugasanga afite umukobwa mu rugo yirwe yasaze abahungu baragutereta batandu wati nyine nukuvuga ntago abantu tuzi icyo dushaka ariko nitumenye icyo dushaka ntago tuzatora icyo tubonye so twige kwiyubaha twige kumenya imbere yacu icyo dukeneye nubura umwana w'umukobwa uvuga uti nzaba docteur uzaharanira kwiga no gushaka kuba docteur kuruta kuvuga ngo uzatunga iPhone utazi naho yavuye utazi no wayiguze kwera yuko barazigura bakagenda mukanewe bagirwa amazina so twiyubahe ya sa nkabagana ku musozo ariko hari ibibazo andi bo babaze atugana ku musozo ariko ntaravaho ngaho ese mwebwe muri sinema nk'umugore urimo uhagarariye abandi aho ngaho mwebwe ni gute mutanga ubutumwa ko namwe babatunga gatoki ti na content mushyira kuri noza zanyu iriya bintu hari amacano ngo ari gukora amabara ariko content twe dushyiraho ntago ziterirari ubuye nanjye simvuze mvuze bamwe muri twe ariko batari twe abo sindi bavugeho icyo ndi buvugeho uruhare rw'aba cineaste muri rusange cyangwa abantu bakora umwuga wa sinema ubundi filme ubwayo n'ubutumwa ubwayo filme n'ubutumwa niba dusoye episode ya mbere umwana yatwaye inda bigenda gutya na gutya na gutya birangira wenda ahuye n'ubuzima bubi ukareba iyo episode ukareba ya kabiri ya gatatu ntugire ikintu na kimwe wumva wiyunguyeho ntabwo ubutumwa tuba turi gutanga uburi kubureba ngo ubusobanukirwe kuko twe niba wa mugani umuhanzi aririmbye akavuga ati twirinde inda zitateganijwe ukumva ko uri bubirengeho saa 12 za mu gitondo ukajya kureba umusore mwana nyine urumva nubwo yumviraye abone ndirimba bari no kuyumvira ya hari umuntu yaravuze mu kanya nyiriwe kenke yari yaravuze yigeze atuganiriza yatuganirije umwanya munini atubwira ubuzima yabayeho kuva hasi kugera hejuru n'umugabo watangiye nta nakamambiri zo kwambara ariko ageze kuri level akurisha abakozi barenga akurisha abakozi benshi umwana w'umukobwa cyangwa umusore muri warumva ko yahita abumukoresha mbere yo kuba umukozi mana ibisaba guhangayika no kuvunika ntimuzanatekereze ko natwe ubwacu mubona amazina tuyakora ariko ntabwo muzi uburyo tuvunika turavunika ukuntu rivuna gasasi nta gihe wagiye n'amaguru hafi icyumweru cyose cyangwa bibiri ugiye gukina filime kandi utari buhembwe ahubwo njya muri repetition n'ubuzima tuba twaraciye wa mugani ni ya niba umwana kandi ntagomba gukererera najyaga mbabwira ko hari ahantu nakoreye inote y'igihumbi nagiye gukina inote y'igihumbi narategesheje icyatanu kuza gusa none abandi barashaka bati mwebwe murashaka kwicara muri ofisi ntabwo mushaka gukora ntabwo mushaka kubikorera niba wumva ushaka kuba umuntu ukomeye nibura fokasinga ku masomo yawe wige ushyizeho umwete nyuma uzabona akazi keza ariko ufashe kwiga ubivanze n'imico mibi yindi ntabwo bizakunda nanjye urampanuye nta shuri riri hafi ngo njye kwiga kasubireyo uzamaze 90% by'abantu bampamagara bambaza ibintu byo kujya muri sinema ndakubaza uri umunyeshuri yego wiga mu kangahe ngo mu gatatu segonderi ushaka iki ngo kujya muri sinema banza wige n'ubisozo uzazi dukore sinema ishuri ni irya mbere turi kugera ku musozo ariko hari ibibazo mbashaka kubaza TikTok hafi aho ngaho
mama Sava uyu munsi wari uri kuganira uvuga ngo umubyeyi akicarana n'umwana akagira uburyo amubwira hinduka mu uje ugira igihe cyo kwicarana yenda n'abakobwa ukabaganiriza kuri ibyo bintu subundi ntago biteye isoni kubibaganiriza wumva ari ubundi ni buri mubyeyi wabikora ariko se ubyaye umwana uramwogeje uramwambitse arakuze kumuganiriza ubuzima bw'imyororokere ni ibintu byatari ese ko ari abavuga atahubwo kubibaganiriza bishobora kubatera amatsiko ugasanga ahubwo abana babyishura ese ko babikora mutabibaganirije ahubwo ari nuwo wajya kwigisha akakurusha iryo somo none ngiye kubyigisha ndabyigisha mpereye no ku bana banjye ngiye mfite abana b'abakobwa ndabibigisha cyane ikindi tubikora twibwe nk'akazi tuzenguruka igihugu tu ibyara ari kuvuga twigisha abana ubuzima bw'imyororokere twigisha abana kwirinda inda zitateganijwe nyine tudukora ubwo bukangurambaga amahohoterwa akorerwa mu ngo ya tudukora ubukangurambaga nge ndabikora cyane byagira none uko abana b'abakobwa nge nkunda n'umwana w'umukobwa ugira amatsika akicara akanganiriza kuko iyo mbajije ndagusubiza so mbere yo kumva wakora ibintu ufite amatsiko uzajya ubanzubaze banzu ubaze mama wawe umubaze ati ibintu twize ku ishuri bimeze gute mbere yuko yitujya kureba uwo musore gasose hari ababyeyi hari umubyeyi wabwira ibyo bintu agasanga uri no kubyigisha umwana we akavuga ati rikarika wimbwirira umwana ibyo bintu birashoboka cyane cyane nk'abitwa ngo nabarokorera asanzwe arimo kubibwira umwana we ahubwo yahamanya yahita ngo ni umudayimoni winjiye mu rugo rwe yatokesha 90 igashira gusa ari nko ari akantu wari wakomoje uvuga ngo amafilimi yacu icyo yigisha ngo ari amafilimi yigisha ari yo twita ibishego yigisha ibintu bibi wenda urugero ngiye naguha nkunda gutanga urugero mu byombamo uzarebe wenda hari umuntu ari ukuntu umuntu aza kuri wenda avuga ngo ngiye mfunguye cano shaka amarongo atazi ibyo yigisha cyangwa se ubona ko nta n'umusaruro ashaka guha igihugu n'urugero yishakira amaviyuze ntarebe wenda kubabireba ko ari abana b'igihugu ntarebe ko niyumve ko agomba kwigisha abana b'igihugu cyangwa abanyarwanda muri rusange ngiye ngavuga nti wenda wareba itandukanyirizo wenda urugero nka ntago najya kuvuga iby'abandi navuga ibyacu urugero nka fine media film ikora ni filimi zishobora kubaka umuryango nyarwanda shobora kuba ngo reba ihohoterwa rikorerwa mu ngo ihohoterwa rikorerwa abana ihohoterwa rikorerwa ahantu hose kuba dufite filime ebyiri hari yitwa urusobe hari n'itwa rusaro rusaro niyo mu cyaro yerekana ubuzima bw'icyaro none urusobe nayo kwerekana ubundi buzima bwo mu mujyi niho ugasanga ahantu hose tugenda dutanga inyigisho dukurikije aho tubaye ubwo rero twebwe dutandukanye na wa muntu uzaza ngo avuge ngo ngiye gufotora umwana yerekanye ikariso kugira ngo umuntu aza nayirebaho ari azahita akirika yibonere izo views bo abo ngabo turimo ibice bibiri hari ukwitwa umuhanzi no kwitwa umuhashya njye niko mbifata kuko umuntu uzaza agamije kubona views nuzaza akabanza akandika script akaba ati no script izaba nziza mu maso ya rubanda umurokore azayireba umusilamu azayireba umwana izamwubaka ndetse n'umudamu cyangwa abantu bubatse urumva ko dutandukanye n'abo ngabo ubwo abo ngabo icyo gice nicyo cy'abahanzi nayo cy'abahashyi rero mvuga nti nk'uko usanga umuntu yakoze ikintu kigishije kitigisha ikintu kitagira gute abo ni nabo usanga leta irimo kurwanya kandi ni nabo bagenda batwicira amazina muri rusange kandi baba bafite tayito ni nabo benshi cyane ati dore yayereka akubitaho ijambo nawe ukumva ko kuri bufungure kuba ati nanjye ndebe rimwe na rimwe ukanabikurikirana ugasanga ahubwo birimo
nta n'ikintu ubonye turi kugera ku musozo ariko muzambabare tunakorane igice cya kabiri cy'iki kiganiro hari abantu hari bamwe mu bushaka kuzatumira kuko uruganda mubamo uyu munsi umuhanzi ashobora gusenya cyangwa kubaka ibintu bibiri binagaruka cyane kubijyanye n'imyitwarire y'urubyiruko uyu munsi wa none bavuga yuko haba ku ruhande rw'abahanzi nabo bafitemo uruhare ubwo tuzareba n'uruhare rw'umuhanzi uyu munsi mu kwangiza societe tuzicarana tubiganire muzamfashe tugerane ikiganiro cy'igice cya kabiri mama Sava papa Sava ameze neza cyane muri gutegura ibikorwa byatangiye ibana tubirimo cyane papa Sava vuba murabizi namwe horaho nako ntagaruka kuvuga vuba akenshi rwose bihari urusobe ruba ruri kuri fine media tv urusaro kuri fine media tv ubundi twenyene ni gutya bimeze neza muri sinema urabona agafaranga karimo karaza byamaze kuba akazi kuri wowe cyangwa ufite nibindi bintu ukora ku ruhande niyo nakazi kuri ngewe niyo nagira ibindi nkora byaza byunganira sinema kuko mbonye nibimbuza gukora sinema sinzi ko nashobora kubikora nabigize umwuga narabishoje arakana nabonye ejo bundi uri kugira uri kugurira abakozi imyenda yabacikiyeho uratwika koko reka tugera ku musozo mbashimire ariko ubutaha ubutumire bwanjye ubwo nabo bahaye mu bwumve muzaye muri tayari tuganire ni Sunday night reka mbashimire mwebwe mukurikira ibiganiro bya Isango Star ariko niba hari ubutumwa bugufi mwatanga ya ubutumwa bwa mbere dutanga ni supporting abantu bajye badufasha ari kureba filme dukora kudushyigikira muri byose buri iyo ukoze subscribe kuri nitegeka gratie ukoze akantu gakomeye wayikora kuri fine media tv ukoze akantu gakomeye cyane ya bajye badufasha iyo supporting tuba tuyikeneye kugira ngo tubone ko ibyo dukora nyine babikurikirana ubundi abakunzi banjye abafana banjye ndabakunda n'umutima wanjye wose ndabakunda ubundi ni mwe banjye muri abanjye pe ya ubutumwa bugufi watanga bwo ubutumwa bugufi ntabwo najya kure ya mugenzi wanjye nanjye ndararikira abafana banjye abakunzi ba fine media tv gukurikirana ibihangano byacu kuko iyo badukurikiranye cyane nabo baduha ingufu zo gukora muri rusange rero nkatwe uko twicaye ahangaha cyane cyane kuri njye w'abafana banjye ntabwo nzahwema kubaha ibyiza bishoboka paka ngifite umwuka njye nzaba ndi kumwe namwe tu kandi ndabakunda ubwa mbere dukora ikiganiro kikarangira ari amahoro ubundi turabakunda mugume mushyigikire abakinnyi ba filime by'umwihariko kugira ngo nabo bakomeze kubaha ibyiza kandi mugume no gushyigikira n'ibiganiro bya Isango Star ibuka no gukora subscribe kuri YouTube channel ya Isango Star ni Isango Star ubundi ugakora subscribe ubundi ukagira ibiganiro byose kugira ngo unateze imbere impano nyarwanda reka tuzasubira ubutaha nge ndi Maurice twishime time.